Iyi ni Sabyinyo TV umuyoboro w'ukuri ukugezaho amakuru acukumbuye mu karere k'ibiyaga bigari. Reka twongere tubasuhuze tubifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imyiteguro ya Pasika myiza nshuti bakunzi ba Sabyinyo TV. Sabyinyo TV ni umuyoboro w'ukuri ukugezaho amakuru acukumbuye yibanda mu karere k'ibiyaga bigari, Repubulika ya Kidemokarasi ya Kongo, Uganda, u Rwanda ndetse n'u Burundi. Ni umwanya tubagezaho amakuru rero agiye atandukanye hano kuri Sabyinyo TV mukaba muri kumwe na APS. Mu makuru dufite ni uko muri Repubulika ya Kidemokarasi ya Kongo ibintu byakomeye cyane ndetse amabanga ya M23 yagiranye n'u Rwanda, Uganda ndetse n'ibindi bihugu akaba yamaze kujya hanze. Aya mabanga rero icyashize hanze ni coffre fort cyangwa se isanduku y'umutamenwa yari ifitwe na Edouard Mwanga Cucu uramu depite uherutse gufatirwa muri Masisi, akaba ashinjwa ubugambanyi ndetse no kwifatanya na M23. Akaba yari afite igisanduku rero bakunze kwita coffre fort, zimwe zikoreshwa n'amabanki agiye atandukanye mu buryo bwo kubika amafaranga. Icyo gisanduku rero kikaba cyarafunguriwe i Kinshasa imbere y'abayobozi batandukanye b'igihugu. Bikaba byari byananiranye rero ko icyo gisanduku gifungurwa, ariko biyambaje abavandimwe kuva mu burengerazuba bw'isi bamenyereye ibyo gukora mu mabanki ndetse no kumenagura ibisanduku, nibo baje rero baragifungura. Dore ko Mwanga Cucu mu kwiregura kwe yari yavuze ko imfunguzo z'icyo gisanduku zatakaye, bakaba rero bariyambaje abahanga bakaba barafunguye icyo gisanduku basangamo ibikoresho bigiye bitandukanye birimo telefoni zikorana na satellite cyangwa se ibyogajuru. Izo telefoni rero ngo uwo mudepite Mwanga Cucu akaba yarazifashishaga aganira na ba Perezida Paul Kagame, aganira na Perezida Yoweri Kaguta Museveni, aganira na Perezida João Lourenço, Sassou Nguesso ndetse na Ali Bongo wo muri Gabon, abo ba Perezida bose ngo Mwanga Cucu akaba yaravuganaga nabo. Rero sinzi uko byagenze kugira ngo ayo madokima yose abashe kuba yayabika hamwe, ariko mu madokima nyine babonye nuko avuga ko izo telefone za satellite yazivuganiragaho n'abo bayobozi, ndetse bakaba basanzemo n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga bitandukanye. Inyandiko nyinshi yagiye agirana n'abo bayobozi bose zikaba zasanzwemo mu by'ukuri ngo bakaba baraganiraga uburyo bagomba kubalikanize uburasirazuba bwa Kongo Kinshasa, bakaba babwomora kuri Kongo bakabwomeka ku biri ibyo bindi bihugu. Ni inyandiko rero zabashije kuba zitavugwaho rumwe, dore ko abanyekongo bakimara kubona izo nyandiko bahise bigaragambya ndetse batera hejuru bavuga ko uyu Mwanga Cucu akwiye kwicwa, abandi bavuga ko akwiye gufunga ubuzima bwe bwose, ariko nyine urubanza rwo rukaba rutari rwarangira dore ko bamujyanye mu yindi prison bakaba baramuvanyeho yarafungiwe bamwimurira ahandi, noneho handi ho ngo bizeye ko umutekano waho ukarishye cyane ku buryo ibyo gutoroka bitavamo. Nyuma yaho abamwunganira bo basabaga ahubwo ko arekurwa agakurikiranwa ari hanze ya gereza, ariko icyo Repubulika ya Kidemokarasi ya Kongo yahisemo ni uko yamuvanye aho ngaho mu prison ya Makala, ahubwo imujyana ahandi hantu ho gufungirwa hakomeye cyane harindiwe umutekano bihagije. Muri iki gisanduku ca Mwanga Cucu rero bakaba basanzemo inyandiko zitandukanye, ibikoresho by'ikoranabuhanga bitandukanye, bakaba basanzemo ndetse n'ibindi bikoresho bikoreshwa n'abasirikare bitandukanye, ni byinshi cyane basanzemo. Ibyangombwa by'imbunda zihambaye cyane M23 yagombaga kugura, ubwo rero ibi ngibi byose bakaba byagiye hanze mu gihe muri Repubulika y'u Rwanda ho bari mu minsi y'icyunamo yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, ibiro bikaba bigiye hanze mu gihe u Rwanda rwo ruje muri ibyo bihe nyine M23 nayo ikaba yari imaze iminsi iri kuva mu bice bindi yari yarigaruriye nyuma yabonagana, ikaba yari yakomeje no kuva
no mu bindi bice muri za teritwari ya Masisi ikaba yari yakomeje kuva mu bindi bice muri teritwari ya Rucuru ariko noneho societe civile yo mu burasirazuba bwa Congo yo ikaba yari irimo kuvuga ko ahubwo ari mu 2023 ariko yobyoborari ikavana abasirikare mu bice bimwe ikajya gutanga ramforo mu bindi bice ikomeza imirongo y'urugamba dore ko ngo iri kwitegura gufata goma nkuko societe civile bivuga Ya mwanga cucu rero bikaba bishobora kuza guteza ikibazo nubwo cyari gisanzwemo ariko ikibazo kikaba gishobora gukomeza kwiyongera nyine hagati y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda ndetse bakaba nyine nkuko babivuze nkuko tumaze kubivuga haruguru n'abandi ba perezida barimo ba Lorenzo Basasungu ya soba perezida Museveni nabo bashobora kuza kutakirwa neza n'abanyekongo mu nyuma yaho aya makuru agiriye hanze ko bavaganaga n'uyu mwanga cucu kuri dosiye za M23 ubwo twari tumaze kubabwira rero muri Repubulika y'u Rwanda ho nabo se mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Rwanda bobo muri iyi minsi batangiye icyunamo cy'uyu munsi dore ko bari kwizihiza nyine nako ntabwo ari kwizihiza ahubwo bari mu minsi yo kunamira abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ubwo rero isi yose muri rusange nayo ikaba yifatanyije n'abanyarwanda bose kuri iyi nshuro ya 29 bibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda mu yandi makuru rero twababwira ko muri Beni naho ingabo za Uganda ndetse na FARDC bavuga ko muri iyi minsi bamaze iminsi bari kuyivugana abayobozi batandukanye ba ADF nari ndetse n'abandi benshi bo mu nzego zo hasi nabo bakaba bakomeje kwicwa abandi bagafatwa mpiri ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye iyi ADF nalo rero nayo imaze igihe iri gushegeshwa muri Operation Shuja imaze iminsi iri gushegeshwa sinzi ko bizayigwa amahoro kuko ubu ngubu ndakeka hasigaye ingerere kuko batangira bavuga ko bari kubica baba bamaze baba bakomeza guhanyanyaza nyine bagira batya bagakomeza kugaba ibitero mu baturage bakica abantu ariko nta bushobozi bafite bwo kuba bahangana n'ingabo za UPDF cyangwa se FARDC ahubwo bo icyo bakora ni ukwica abaturage b'inzira karengane nicyo bishoboreye naho ubundi UPDF na FARDC bakaba bakomeje kwigabaho ibitero ndetse bakaba bayimereye nabi cyane muri aya makuru rero mwari kumwe na JPS tukaba dukomeje kubatohoreza n'andi yose agiye atandukanye mukomeze mugire ibihe byiza ndetse tubifurije pasika nziza murakoze cyane